kirazira kikanaziririzwa kuba wakicarana n'umukobwa wanjye mugasangira ku isahani imwe. Ahubwo mukarekareka mukararegaga. Wowe urumenye ko uri umuboyi. Usangiye n'umwana wanjye gute? Nta n'isoni. Watinyuka none byanarenga ukicara no ku ntebe yanjye. Mu mwanya wanjye. Aka ni agasuzuguro. Niko mbuto. Nta soni nawe ugatinyuka ukicarana na Tina w'umuboyi mugasangira ku isahani imwe. None se ikibazo ni uko ndi gusangira na Mutoni, ikibazo ni ukwicara mu ntebe, ikibazo ni isahani cyangwa ikibazo ni ukuri. Wifata nk'umukozi cyangwa wifata nka nyirurugo. Reba isahani yanjye urimo kuriraho. Wicaye mu ntebe yanjye. Nurangiza usangire n'umwana wanjye nta n'isoni. Mugasangira ku isahani imwe. Aka ni agasuzuguro karenze. Aka ni agasuzuguro karenze narwo. Warangiza mukica no ku ntebe yanjye mu mwanya wanjye noneho. Niko. Wari uzi ko wowe wifata nk'umukozi cyangwa wifata nka nyirurugo. Reba isahani yanjye urimo kuriraho. Wicaye mu ntebe yanjye. Nurangiza usangire n'umwana wanjye nta n'isoni. None se ikibazo ni uko ndi gusangira na Mutoni, ikibazo ni ukwicara mu ntebe, ikibazo ni isahani cyangwa ikibazo ni ukurya. Ibyo nabyo ni ikibazo, ibyo kari bitatu byose bivuze. Isahani yanjye, intebe yanjye, hanyuma ugasangira n'umwana wanjye. None se papa, kuba ndi gusangira na Tina ni ikibazo? Ni ikibazo kiba kinakomeye. Nta n'isoni. Ujya umenya ko ari umukozi? Ucumenya ko umwana wa boss utagomba gusangira n'umwana w'umukozi mu rugo. Nta nubwo ujya unabitekerezaho ngo unabyibonemo. Icyambere uriga, icyambere ujya hangisuka. Muhaguruke se mumvire mu ntebe nyine. Muto, bumvi intebe ibaye ikibazo. Ino duhaguruke tujye kurira hanze, tuze twicaye hariya hanze. Ntutugende. Ibyo nyoko yababwiye. Nabyumvise? Ibyo nyoko yababwiye. Nimusajya mubyumva nta n'isoni. Ahubwo mukarekareka mukararegaga. Kano kuku. Viye? Ndebera ukuntu ngize. Babari Viye, gezaho ngaho, gezaho. Reba, ibi biryo si ubwa kabiri ubimenye. Bwa mbere nakuzaniye ubugari, urabumenye. None reba nibyo twari turi kurya njye na Mutoni nabyo urabimenye.
mbabarira mbabarira urabizi ndakuba handi umukozi wawe ndabizi ariko ntago byagakwiye kuba wamena hi ibiryo gutya nazagukorera umva nazagukorera imbaburi iriho amakara ashyushye umva na aho bigeza hangaha noneho sureba ukuntu ngize je bwanje ukuntu tumene ibiryo reba nk'ukuntu umugize nikindi gihe nukujya ngo mwereke isomo byamene nabimenye ubugabuke kungabura ubugabo cy'isonje kabiri kanga ubundi ugomba kuzimbuka nibi ngibi nikindi gihe bibabera isomo mva muko ndakwiza byo gusangira n'umukozi ariko papa warabyaye ariko ibi bintu ukoze ntabwo ari byo umva amafuti y'umugabo nibwo buryo bwe n'urwiwe nta n'isoni ntabwo wowe niba narakubyaye ugomba kuvuga ngo ugiye gusangira n'umukozi wambye umenye icyo uri cyo wagiye umenye icyo uri cyo ntabwo ibyo mbishaka n'ikindi gihe mushye muri akamuno mu kadomo cyangwa niba mushaka ko nzandika itangazo no ku kibambasi kugira ngo muzumve ibyo nyekezo n'ibyo nshaka ceceka twabyumvise ngo umukozi vye uratinyuka ngo umukozi ngo n'umwana wawe ngo ntabwo basangira okay nje noneho rero nkwihanangirize nkubwize n'ukuri urabimenye kuko twasangiraga reba unyandurije n'umwenda nubwo nkoresha ibyawe nkakoresha isabune yawe ntago ari ngombwa ngo umeneho ibiryo unyeretse ko nsuzuguye mbese ndi hanyuma ya zero gusa ubwo navuga ko ari hanyuma ya zero sinzi nako kuko na nyuma ya zero hari irakora none reba ukuntu ngize ibiryo bimenyeho bigaragara ko nyine ntacyo mvuze muri uru rugo none ndeba ugeze naho umene ibiryo narindi kurya mutosure bareba ibiryo papa wawe amenye tena mwihorere sibyo urantamenye cyabimuteye umva umva noshagura rasuririra ibiki toka umva nkubwire mukobwa wanjye ibi ngibi mba mikoze mbishaka ntago nshaka yuko musajya mugomba gusangira usangira gutuzaho yaturutse wabura hasi ageze munsi njya ku isahani yanjye mukica mu mwanya w'intebe yanjye uriya ni umukozi ntakiri umupfana kandi nawe ni wowe utangiye kwivugira gutyo ntabwo bizashoboka ntabwo tuzashoboka ntabwo tuzashoboka habe na gake habe na gake aho nize hose no mu ishuri ngezemo ibi ni ibiki uyu ni umuco ku muntu w'umubyeyi ungana nkawe ntabwo mbishaka ibyo warize byose ntabwo bari bakwigisha kubihara niba ari mbimenye n'igihe wabihaye ntabwo rero mugomba kujya gukora amafuti ntara ngo nzayemere ahubwo nshaka ahangaha ujye gukora nabyo bikureba usubire mu makayi ngo reba ukuntu yigize uburetse mama naza nanjye ntabyo tina nawe ibi biryo ntubikure hano kwita mama aza kuzabisangeho maze ndebe ntabyo ukuraho ntabyo ukuraho ntawe ugende none uvudanjye gutanga amategeko mu rugo rwanjye ndagenda nyine ndagenda ntabwo ugomba gutanga amategeko mu rugo rwanjye aka kanya ahubwo natabikuraho bwarambinye yagaragaza icyo cyamuzanye hano ntabikureho ntabikure ubwo nyine ndahita amenya icyamuzanye hano ashinzwe kubikuraho niba nabimenye yamenye nabihashye ariko ntabwo akwiriye kumvogera mu rugo rwanjye uko yishakiye nta n'isoni ni mwebwe mu mushyigikiye se